ariko rero biragoye hari ahantu agejeje kuhita ngira ikintu ndenzaho nkurikije nyine ahantu mbwiye kumubaza of course ni uhita umubaza harya waherukaga muri takeover rya kera merukano ndi kumwe na Chris tuje gu premiering a basi sorry yeah. For sure kabisa kabisa yeah. Urumva yaciye magahe basi sorry yabaye mega hit yeah sure mega hit kabisa hanyuma ndahita ntangira n'indirimbo yabaye hit cyane ku muhanzi Chris ayizi kabisa rukunda cyazamuye twese yadukoreye akazi so kubera iki ufata umwanya utari moto nk'ubu ntago waherukaga gusohora indirimbo unago naherukaga nari maze igihe ndi gutegura ibihangano ngiye gushira kuri market ariko mbere nyuma ya basi sorry gato indirimbo nari ndi gushutinga na producer God ntabwo irajya hanze ni indirimbo ifite ubutumwa nashaka gushira hanze rero mpita ngira ikibazo ndarwara yabiba ngombwa yuko duhagarika proje nkabanza nka recovering ubu ngubu umeze fresh ni fresh ubu n'amanota yataha atatu ubu byose ni saka wabyumvise ntuzabura amanota ku kibuga cyane bimeze neza cyane usetse nkaho amanota wenda utajya uyatahana gutisi amanota arabura ari igihe abura nta na duro kabisa ino shabi kikabara kagezemo so bimeze neza cyane cyane ujya urebaho take over yanjye ndeba bien ukadukurikira gatanu kuri gatanu biba bimeze neza cyane abantu ba pasi baze kumwandikira nimero iri kuri zeru ahubwo batuye fone muyango mama metresi bamuhe fone kugira ngo imiriro ya pasi kwanza kipa basobanurire kipa kwanza banza njye nabivuze nabi ku mazina yawe kipa ni Kizito pasi muyango na bisikiya kinapa naka eke karyoshye abantu mujye murakamenya kukunda kubikoresha keza karoroshye tukarabangutse ukiyita ntabwo watekereje ko abantu bazakugereranya n'umugariti kubera benshi ni terimu ikoreshwa muri futuboro kipa nk'umugariti nabyo ni sawa ariko nanone binasobanurira umuntu nyine umuntu kipinga like nabyo bifite miningi nziza tu cyakoze ya na kipa umuntu wanyita kipa yaba y'umugariti yaba iyanjye ntacyo bitwaye bisawundinga kimwe hano ku isibo dufite umukobwa ugukunda byahatari mbivugiye onera yitwa mbuza izina rya kabiri ndimenya nari kurivuga ako yitwa soni baba ari ikintu umubwira sonia w'ababyeyi sonia ndamukunda nanjye kuko ukunda akunda abandi uzihabye ibibazo umva ati uwo musore yambaye fureshi ndumva navuga ijambo ariko ibyuki by'i Kigali byanyica warivuze mvuge aho kugira ngo niganwe n'ijambo mvuge ko umuhungu wanjye yavuye kuri 11 babanza mu kibuga yabaye Rodrigo so twazanye Jude Bellingham ariko abantu benshi ko bari kwita ku bwiza ashobora kuba harimo ikibazo uwo mutipe ni mwiza cyane ndamukunda cyane urusiya ni igangi koko agiye nababwiye umubonye ntabwo bamenye ko ari muremure cyane ariko se pasi ko kera utari muremure cyane kera pasi twarareshyaga none yaransize aya mabobo namusize muri futu njya gukina basiketi si wumva aha uciye impaka nabibwiye turi kera agira ngo ndamubeshye nibyo twarakinanye mabobo nshaka kumubaza ikibazo mu ndirimbo zose umaze gukora hari indirimbo wari wakora ikaba flop ngewe ubundi ikintu cya mbere nizeramo ni akazi ngiye gusohora ntabwo ngiye nita ku by'abandi bari butekereze kuko mba nzi neza yuko ikintu nakoze ari cyiza so rero kuva twatanye no muri TNP nta ndirimbo mbi twari twakora no muri TNP amakuru ya mahome turesi ubu ari inaha ariko akorera akazi k'ubu DJ Buganda rwose nta kuntu turesi turi kiyamusimbura mugasubirana gurupe kuko mbona bafitanye swag imeze kimwe oya turi kumvisha umuntu mpande ugende umushakira isoko turi kiyararirimba tu afite ijwi rya bye turi kumvisha umuntu oya nta jwi igihe afite yawe
yakanye mayango yambujije eh cyamuya mu burije cyo mu mureke ego cyamuya ariko turezerega tukunda ko turi na kumwe buriya no kutabizi muri wawe ariko ari ni giye nabasanze bari gufatanya mu kazi ari element na Chris Easy ninde wisanzuraho cyane element ne wisanzuraho cyane ya element twahuye mbere ya Chris Easy ariko none no akandi kana abantu batazi Chris Easy twakuriye ahantu hamwe ariko muri nyakabanda ariko ari mutoya no se abantu mu nyakabanda Chris Easy ntamuzi kera ya yari ahari ende na cyari ari gatoya cyane yari mutoya itajya mu Kamenge we na bakeniso bari baturanye hari hafi ariko ntumupeti wo muri kazi noneho mama wanjye na mama Chris Easy ni inshuti cyane kuburyo na mama wanjye yabonye amwita kade abamunzi bamwita kade mama wanjye yabonye indirimbo yacu navuga ngo ngwakuraye indirimbo na kade ngo mwahuje gute urumva nitamubwira isi ni noya nyine Chris ntabwo twari tuziranye cyane nako nyine twahise tumenyana ababyeyi bacu baraziranye so ni ibintu byahise bigenda neza to pasi mu rugo bakwita nde mama wakwita nde pasi oya hari akazina kaka eko mu rugo tu nago kabura oya ni pasi ubu se akazina gato karusha pasi ni akahe ni pasi utwo abantu benshi bafite udusiyomo nyine pasi ni pasi kade urumva kade nawe uramuraburije ntabwo bari basike twa kade ariko abantu bamuzi ari mu nyakabanda arahiza ariko uko muyanga wazanye ibintu bya mapopo hano mu buzima mana ari ni proud so element we twahuye mbere twahuye mbere Chris Easy buriya twarahuraga bya bindi byo muri katse mutaziranye cyane ariko element yo twahuye mbere ni nawe watumye basi sorry hazamo Chris Easy kuko twari kuyikora njyewe nawe Chris Easy yaraje kubera ko ama video ndavuga ati Chris Easy why not atako rino video nawe yinjiye yumvisha indirimbo aravuga ahubwo ndajyamo ahita aririmba ya so ni gutyo basi sorry yabaye icyo gihe Chris Easy na team ye bari bafite imbaraga barambye atereka dufatanye dushire hamwe tuyipushinge kandi resulta yabaye nziza ni indirimbo yabaye ni ya mbere kuri RFI mu ndirimbo nyafrika ya nabanone aba ntago bari babizi ni yabaye ya mbere kabisa itwara nayiceje hano ndurira kugira kabisa sina hano gusa n'ahandi hose muri rusange ya kabisa turi kugenda tugana ku ndirimbo yawe nshyashya ndagira ngo utandukanye ubuzima bwa Pasi muri TNP n'ubuzima bwa Pasi akuze none hari kora solo inkeka ko ngo bari nabwire kubyara umusaruro bidutandukanyirize muri TNP byari fan kubera Tracy ni umuntu ugira ama blague menshi na Nicola kera gihe ni las moya rwiswa ni las muri ari cyabo mari ariko Nicola yakoze ibintu byinshi by'a the way iri muri TNP ni Nicola yari so yaririmbye mu ndirimbo imwe yitwa Kamere yonyine ahita ajya mu muri nuza mu mavubi bahita bajya hanze ngo yakinye ngo na football nyine Nicola man yakinye football kino muri Rayo so rero icyo giye byari fan cyane ariko ubu ikintu gitandukanye nyine wumva ufite brand imwe uzanye indi brand so abantu rero baba bakeneye kumenya brand zose ko imwe yari ihari ariko iyindi ni nshyashya ariko iri gukora so rero brand ya Pasi Kizito ni brand iri gukura ni brand shaka yuko igera kuri level iri international nkuko nkiyo tukoze indirimbo nko kuri Tres Muziki kaza muri top 3 kurere fika bya mbere so urumva ni drapo ry'u Rwanda twese tuba dushaka gushira umuziki wacu bawuhe valeur ahanze y'u Rwanda ya cyiza cyane turiki ikibazo kimwe ashaka kukubaza icyo ari cyo cyose haba ku muziki cyangwa mu buzima busanzwe na muyango ikibazo kimwe ashaka kukubaza in general ubundi tutse tujya ku ndirimbo yawe shyashya turera kuri wowe kuri njyewe ngende mubaza ku buryo buri musicali yeah muri studio ni hehe uri for cyane mu creating melodies yeah wow that's muya mbabarira uve mu muziki umubaze muri social life especially in love ako uri kumva ukuntu ubwo se yeah kandi nushyiremo umuyaga ukubite hahandi hakomeye cyane arasubiza nta kibazo ari flexible nkurikije nyine ahantu mbwiye kumubaza of course ni uhita umubaza Pasi ari single afite umukopine cyangwa fiance matata ya imyaka ibiri kugenda ntago ndi single
I'm going to go to the house. Mm. Yeah, no, babyita forever. Eh? Forever gene. Baby wawe. As the password yo muri telefone yawe. Password wapi? Oh yeah, nabwo. Friend. Oh yeah, rika. Oh yeah, na yazi ariko yambiye ngo nyimubwire na yimubwire. Nabiye na yimubwire. Naga rabimbaza. Wo yimubwire. Na yimubwira kabisa. Okay, na yazi ariko ayimbaje na yimubwire. Chiki ni bakunda n'umukobwa aba proud akamuvuga bidakuye uko niki niki ariko shaza na akamuvuga pe je muri proud yaze ko sheri bamubwira ngo bloka muyanga kan block nibanze ku block ari block ako oya nje ndavuga ibyambaye hariko nese ngize ngo block aho yakubwiye ngo niba ngombwa na muyango uzagira gute uzamu block kandi kuye mama byeyi bawo ni nde wundi muntu waza akakubwira ngo reka music ukayireka Now, now I've given you now. I go because ariko icyo giye ntago nabaga mu rugo nabaga nigendeye ahandi muzange gushakisha rero bakavuga se uyu muhungu baza kumushakira iki rero rimwe baza kumva indirimbo yanjye ahaga abafamili bakavuga se pass murabizi ko aririmba ntabyo bari bazi so baravuga eh ibi nagiyemo ni ngombwa bihagarike Nabye sasa tugiye. Abavye baravuga ati akomba. Ibintu bituma abantu basagumisha. Urumva ende nababwira sasa ngiye ibintu ndabikunda bituma nishima. So ikintu tugiye gukora mwemure mutegereze nimpinduka nzabivamo. Ariko ningomeza nkagira discipline y'umwana wo mu rugo nzabikomeza. Turabyemeranya ndakomeza ndiga amanota yo kwishura akomeza kuba ya yandi ndarangiza amanota ya amanota ya amanota yo kwishura yo kwishura byongeye ya abane mu kibuga urumva so ndangiza university babona ni kwa kundi noneho ubu ni nabo basigaye babikunda cyane wow ubu nabafana wabona mami wawe akina no wabona ari no kutureba ku isimo ahubwo asigaye anyita kipa musuze Yeah, oya buna mama wena gabi na mu Rwanda muri America. Ariko nimbaza kukireba ikiganiro ndamusuza we na papa ndabakunda cyane kandi nyine kumvikana hagati y'umwana n'ababyeyi nicyo kintu kiguhesha n'umugisha mu byukora. So ya rero byagiye bikunda ibintu byose bansabaga narabyubahirije ubu rero kumva mama wakwita kipa ari akazina wihimbiye muri studio iragutungura wiyo tuvuganye kuri phone ngo kipa ngo bimeze so biba biri fun biba biryoshye cyane I guess ko nagize amatsiko umuntu uri backstage ni cye cyawe ni shuti ya umuntu uri backstage niwe wakoze ino video yitwa B8 oh ya iyo video y'indirimbo nshyashya ya yitwa Golo Golo. Okay.
urabyina ufite na mikoro kuko ugiye kwigisha n'abandi bantu bari mu rugo. Guys, mwegezeho ibimeneka amatapi ni challenge yakozwe na Baby Art. Shout out kuri we na Aspino. Reka tukije twese. Turikiye mbere muyango, step forward please. Ni gutya. Ako tugasubira mu twese rimwe kabiri gatatu turi kuri kujya dusubire muri irindi rimwe karoro roshye sha tukabyine n'abantu bari home rimwe kabiri gatatu nta cyanyuma se tumure kure tunasohoze ndabona n'amasaha yatugenda nta cyanyuma uretse kumbwira ko haje hama ngiye mu nzira ndirimbo cyane njya kwifatira time ubwo n'abantu mwese mudukurikiye guys murabizi icyo gukora muyango nzabimwishyuza kuva byemeye azabikora icyo nzicyo umuntu wemera ikintu akagikora ahubwo next video ukeneye umuvixen uzi ukuntu nabakoresha se njye niyo narimba akarimbo k'urukundo kari deep nakoresha muyango na kimenye ako kimenye wamukuyemo utanzana nanjye nkaya stati yanyu ndayubaha cyane nanjye stati yacu ndayubaha ariko aha ndi njye ni njye oya nyine ndi kuvuga mu kazi kuko hari intebe diri yabonetse ari ibintu uzi ukuntu kupure yaba iryoshya ifoto iryoshya na videwo yego kabisa cyakoze ubwo wese uzabashyire noneho kimenye ukuntu azi nko ku kintu urumva muzashake irimo utuntu tujyane nk'amasasa amasaro papa migera kukavuna akakaraga ibebi akayimanura sinzu bigahita biryoha so biraryoshye indirimbo ni nziza komeza ukore umuziki mwiza cyane hanyuma turayisigamo ndakeka no muri top 10 yagezemo ubu yagezemo tayari kabisa niwo mutahe natwe tuzaguha murakoze cyane unsurize junior ya turiki junior amuzi turesi nzazana ahubwo umuhungu we witwa Ili umuhungu Junior yabyaye abo rero tuganire nawe izi challenge oya nzamuzana papa we n'umwana kuko umwana akunda challenge bya azi no akurikira music ko abantu mwakuranye babyaye atansiyo nukuri mba ndurwembe ngiye mu cyo mu gace dusoze indi mose tuyisigamo turayibasigiramo bakayisigamo abanyarwanda bakayireba bakayinjoyinga ewana njye numvisha ari nziza shananye numvisha ari nziza simba beshye pe noneho muyango nayifatamo akantu gutya basi haraba hahiye kubera utuji uratuzi nayifata gutya afite ibitutuji twitwa wajinga njo ewana hahita hashya byatari bayambashimiye kabisa kadushimira abantu bose bakurikiye tekova uyu munsi dusubire ku munsi weje ku maperformance akomeye tuba dufite performance hano ejo nzakubita ingoma ya TNP ejo nzigira pasi ngenda ahita mba Knowless muri yakora